Itangiriro igice cya 37. Yakobo aba mu gihugu cy'ubusuke bwa se, nicyo gihugu cy'i Kanani, uru ni rwo rubyaro rwa Yakobo. Yosefu amaze imyaka 17 avutse, yaragiranaga na bene se intama. Mu busore bwe yabanaga na bene Biruha na bene Zilupa ba Kasi, akajya abarira se inkuru y'ibibi bakora. Isiraheli atonesha Yosefu, amukunda birusha iby'abana be bose, kuko ari we yabyaye ashaje, amudodeshereza ikanzu ndende. Bene se bamenya yuko se amukunda birusha iby'abo bose, baramwanga, ntibajya bagira ineza bamubwira. Yosefu arota inzozi, azirotorera bene se barushaho kumwanga. Arababwira ati, ndabinginze nimwumve inzozi narose, ngo twahambiraga imiba mu murima, umubo wanjye urahagarara urema, iyanyu miba ikikiza uwanjye wikubita imbere. Bene se baramubaza bati, ni ukuri wowe uzaba umwami wacu? Ni ukuri wowe uzadutwara? Izo nzozi se n'ayo magambo ye bituma barushaho kumwanga. Yongera kurota izindi nzozi, azirotorera bene se ati, nongeye kurota izindi nzozi, ngo izuba n'ukwezi n'inyenyeri 11 binyikubita imbere. Azirotorera se na bene se. Se aramucyaha, aramubaza ati, izo nzozi ni inzozi ki? Ni ukuri njye na nyoko na bene so tuzaza twikubite hasi imbere yawe? Bene se bamugirira ishyari, ariko se ajya yibuka ayo magambo. Bene se bajya kuragirira umukumbi wa se i Shekemu. Isiraheli abwira Yosefu ati, bene so ntibaragira umukumbi i Shekemu? Ngwino ngutume kuri bo. Aramusubiza ati, ntuma. Aramubwira ati, genda umenye yuko bene so ari amahoro, n'umukumbi yuko uri amahoro, maze ugaruke umbwire. Nuko aramutuma, ava mu gikombe cy'i Heburoni agera i Shekemu. Umugabo amubona azerera mu gasozi. Uwo mugabo aramubaza ati, urashaka iki? Aramusubiza ati, ndashaka bene data, ndakwinginze mbwiraho baragiriye. Uwo mugabo aramusubiza ati, baragiye kuko numvise bavuga bati, tujye i Dotani. Yosefu akurikira bene se abasanga i Dotani, bamwitegera akiri kure, bamugira inama yo kumwica atarabigira hafi. Baravugana bati, dore karose araje, nuko nimuze tumwice, tumujugunye mu rwobo rumwe muri izi zacukuriwe kubika amazi, tuzavuge tuti, inyamaswa y'inkazi yaramuriye, tuzamenya inzozi ze uko zizaba. Rubeni arabyumva, aramubakiza, arababwira ati, twe kumuhwanya, kandi ati, mwe kuvusha amaraso, ahubwo mujugunye muri uru rwobo ruri mu butayu, ariko amaboko yanyu ye kumubaho. Kwari ukugira ngo amubakize, amusubize se. Yosefu ageze kuri bene se, bamwambura ya kanzu ndende, baramufata bamujugunya muri rwa rwobo, kandi rwarimo ubusa, nta mazi yari arurimo. Bicazwa no kurya umutsima, bubuye amaso babona itara ry'Abishimayeli bavuye i Galeyadi, bagenda bafite ingamiya zihetse imibavu n'umuti womora n'ishangi, babijyana muri Egiputa. Yuda abwira bene se ati, kwica mwene data no guhisha amaraso ye byatumarira iki? Nimuze tumugure n'abariya Abishimayeli, amaboko yacu ye kumubaho, kuko ari mwene data, tukaba akara kamwe. Bene se baramwumvira. Hahita Abamidiyani batundaga, bakurura Yosefu bamukura muri rwa rwobo, bamugura na ba Abishimayeli ibice by'ifeza 20, bajyana Yosefu muri Egiputa. Rubeni agaruka kuri rwa rwobo asanga Yosefu atarimo, ashishimura imyenda ye, asubira kuri bene se arababwira ati, umwana ntakirimo, nanjye ndajya he? Benda yakanzu ya Yosefu, babaga isekurume y'ihene, binika ikanzu mu maraso yayo, bohereza yakanzu ndende, bategeka ko bayijyana kwa se, bamutumaho bati, twabonye iyi, none umenye ko yaba ikanzu y'umwana wawe cyangwa ko atari yo. Arayimenya, aravuga ati, ni ikanzu y'umwana wanjye, inyamaswa y'inkazi yaramuriye, nta gushidikanya. Yosefu yatanyaguwe nayo. Yakobo ashishimura imyenda ye, akenyera ibigunira, amara iminsi myinshi ababaye yiraburiye umwana we. Abahungu be bose n'abakobwa be bose barahaguruka ngo bamumare umubabaro, ariko yanga kumarwa umubabaro. Ati, nzari nasanga umwana wanjye ikuzimu nkirira. Nuko se aramuririra. Ba Midiyani bajyana Yosefu muri Egiputa, bamugurirayo na Potifari, umutware wa Farawo watwaraga abamurinda. Itangiriro igice cya 38. Muri iyo minsi Yuda ava muri bene se, aramanuka acumbika ku munyadulamu witwaga Hilila. Yuda abonayo umukobwa wa Shuwa Umunyakanani, aramujyana aramurongora. Asama inda abyara umuhungu amwita Eri. Yongera gusama indi nda ayibyaramo umuhungu amwita Onani. Yongera kubyara undi muhungu amwita Shela. Yuda ubwo yamubyaraga yari Kezibu. Yuda asabira imfura ye Eri umukobwa witwa Tamari. Eri imfura ya Yuda yari umunyabyaha mu maso y'Uwiteka, aramwica.
Yuda abwira Onani ati hungura muka mwene so nkuko bikwiriye umugabo wabo ucikure mwene so. Onani amenya yuko umwana atazabuwe, nuko aryamanye na muka mwene se ashyira intanga hasi kugira ngo adacikura mwene se. Icyo yakoze icyo cyari kibi mu maso y'Uwiteka na waramwica. Maze Yuda abwira Tamari umukazana we ati guma mu nzu ya so uri umupfakazi ugeze aho umwana wanjye Shela azakurira, kuko yibwiraga ati nawe ye gupfa nka bene se. Tamari aragenda aguma mu nzu ya se. Hashize iminsi umukobwa wa Shuwa muka Yuda arapfa. Yuda amaze kumwerera arazamuka ajya i Timuna aho abagaragu be bakemuriraga intama ze we n'inshuti ye Hila Umunyadoramu. Babwira Tamari bati sobukwe arazamutse ajya i Timuna gukemuza intama ze. Yiyambura imyenda y'ubupfakazi, yitwikira umwenda mu mutwe, arisesura yicara mu marembo ya Enayimu yo ku nzira ijya i Timuna, kuko yabonye Shela amaze gukura ntibamumuhe ngo amuhungure. Yuda amubonye agira ngo ni maraya, kuko yaritwikiriye mu maso. Atambikira aho ari iruhande rw'inzira aramubwira ati ndakwinginze turyamane, kuko yari atazi ko ari umukazana we. Aramubaza ati nituryamana urampa gisasuro ki? Aramusubiza ati ndakoherereza umwana w'ihene wo mu mukumbi. Aramubaza ati urampa ingwate kugeza aho uzawoherereza? Nawe aramubaza ati ndaguha ingwate ki? Aramusubiza ati mpimeta yawe iriho ikimenyetso n'umugozi wayo n'inkoni witwaje. Arabimuha bararyamana amutwika inda. Arahaguruka aragenda yiyambura umwenda wo mu mutwe, yambara imyenda ye y'ubupfakazi. Yuda yohereza wa mwana w'ihene awuhaye wa Munyaduramu inshuti ye ngo mugore amusubize za ngwate. Aramubura abaza abagabo bo mu mudugudu yarimo ati maraya uwo arihe wari Enayimu iruhande rw'inzira? Baramusubiza bati nta maraya waraha. Asubira aho Yuda ari aramubwira ati ntawe nabonye, kandi abaho bambwiye ngo nta maraya waruhari. Yuda aramusubiza ati nabyijyanire twe gukorwa n'isoni, dore nohereje uyu mwana w'ihene maze uramubura. Hashize amezi nk'atatu babwira Yuda bati Tamari umukazana wawe yarasambanye kandi afite inda y'ubusambanyi. Yuda arababwira ati umusohore bamutwike. Bakimusohora atuma kuri sebukwe ati nyiri ibi bintu niwe wantwitse inda, kandi ati ndakwinginze menya nyiri ibi impeta iriho ikimenyetso n'imigozi yayo n'inkoni. Yuda yemera ko ari ibye ati andushije gukiranuka, kuko ntamuhaye Shela umwana wanjye ntiyongera kuryamana nawe ukundi. Nuko mwiramukwa rye impanga zari mu nda ye, akiramukwa umwe hahinguka igikonjo cye, umubyaza aragifata ahambiraho urudodo rutukura ati uyu niwe mfura. Ashubijeyo igikonjo cye wari inyuma aravuka, umubyaza aravuga ati dore uko usatuyuku gusatura kwawe kukubeho, nicyo cyatumye bamwita Peresi. Hanyuma mwene se aravuka wari ufite urudodo ruhambiriye ku gikonjo bamwita Zera. Itangiriro ibice 39. Yosefu bamujyana muri Egiputa, Potifari umunyegiputa umutware wa Farawo watwaraga bamurinda amugura n'Abishimayeli bamuzanyeyo. Uwiteka aba kumwe na Yosefu agira ukuboko kwiza aba mu nzu ya Shebuja umunyegiputa. Shebuja abona yuko Uwiteka ari kumwe nawe, kandi ko Uwiteka yamuhaye kugira ukuboko kwiza kucyo akoze cyose. Yosefu amugiraho umugisha aba ari wakorera ubwe, amugira igisonga cy'urugo rwe rwose, amubitsa ibyo atunze byose. Uheregeye amugira igisonga cy'urugo rwe n'icy'ibintu bye byose, Uwiteka umugisha urugo rwa umunyegiputa ku bwa Yosefu. Umugisha w'Uwiteka uba ku byo atunze byose, ibyo mu rugo n'ibyo mu mirima no mu gasozi. Abitsa Yosefu ibyo atunze byose, mu byo amubikije ntiyagira ikindi agenzura keretse kwita ku byo yajyaga arya. Yosefu yari mwiza wese, afite mu maso heza. Hanyuma y'ibyo nyirabuja abenguka Yosefu aramubwira ati turyamane. Maze ariyangira abwira nyirabuja ati dore databuja ntagenzura ibyo mubikiye zo mu rugo, ndetse mbikije ibyo atunze byose. Muri uru rugo ntawe urundutamo, kandi ntacyo yasize ngo kinyime keretse wowe kuko uri umugore we. None nabasha ne gukora icyaha gikomeye gityo ngacumura ku Mana? Akajya abibwira Yosefu uko bukeye ntamwumvire ngo aryamane nawe cyangwa ngo abane nawe. Bukeye yinjira mu nzu gukora umurimo we ari nta bandi bagabo mu nzu barimo. Umugore afata umwenda we aramubwira ati turyamane. Amusigira umwenda we arahunga arasohoka. Abonye yuko amusigiye umwenda we agahunga agasohoka, ahamagara abagabo bo mu nzu ye arababwira ati dore yatuzaniye mu Heburayo wo kudusekana agasuzuguro, yanyegereye ngo aryamane nanjye ntabarishije ijwi rirenga. Maze yumvise ntera hejuru ntabaje, asiga umwenda we iruhande rwanjye arahunga arasohoka. Agumisha uwo mwenda iruhande rwe ageza aho Shebuja wa Yosefu yatahiye.
maze amubwira amagambo amwe naye ati wa mugurano wawe w'umuheburayo watuzaniye yanyiyegereje ngo asuzugure nanjye nteye hejuru ntabaje asiga umwenda w'iruhande rwanjye arahunga arasohoka. Shebuja yumvise amagambo umugore wamubwiye ati uko niko umugurano wawe yangiriye uburakari bwe burakongezwa. Shebuja wa Yosefu aramujyana amushyira mu nzu y'imbohe bakingiraniramo imbohe z'umwami aba muri iyo nzu y'imbohe, ariko Uwiteka aba kumwe na Yosefu amugirira neza amuha kugirira umugisha ku murinzi w'iyo nzu y'imbohe. Uwo murinzi arindisha Yosefu imbohe zose zari muri ya nzu y'imbohe, ibyo bakoreragamo byose ni wo wabikoreshaga. Umurinzi w'iyo nzu y'imbohe ntiyagira ikintu agenzura mu byo yamurindishije, kuko Uwiteka yari kumwe nawe kandi ibyo yakoraga Uwiteka yamuhaga kubikoresha ukuboko kwiza. Itangiriro igice cya 40. Hanyuma y'ibyo umuhereza wa vino w'umwami wa Egiputa n'umuvuzi w'imitsima ye barakaza Shebuja umwami wa Egiputa. Farawo arakarira abatware be bombi, umutware wohereza ba vino n'umutware wavuzi b'imitsima, abarindishiriza mu nzu y'imbohe iri mu rugo rw'umutware w'abamurinda aho Yosefu yakingiraniwe. Umutware w'abarinda umwami abarindisha Yosefu ngo ajye abakorera bamara igihe bari mu nzu y'imbohe. Umuhereza wa vino w'umwami wa Egiputa n'umuvuzi w'imitsima ye bakingiraniwe muri ya nzu y'imbohe, bombi barotera ijoro rimwe inzozi zicishije ukubiri zigasobanurwa ukubiri. Yosefu mu gitondo yinjira aho bari asanga bababaye, abaza b'abatware ba Farawo bakingiraniwe hamwe nawe mu nzu ya Shebuja wa Yosefu ati niki gitumye mugaragaza umubabaro muri uyu munsi? Baramusubiza bati nuko twarose inzozi kandi akabaye ntawe ubasha kuzidusobanurira. Yosefu arababaza ati gusobanura si uko Imana se? Ndabinginze nimuzindotorere. Umuhereza wa vino mukuru arotorera Yosefu inzozi ze ati narose ngo umuzabibu ari imbere yanjye kandi wari ufite amashami atatu, mbona usa n'upfunditse uburabyo burarabya, amasere yawo arahisha, igikombe cya Farawo nari ngifite mu ntoki nenda izo nzabibu nzikamurira muri cyo ngihereza Farawo. Yosefu aramubwira ati uko niko zisobanurwa, y'amashami atatu ni iminsi itatu, iminsi itatu itarashira Farawo azakuzamura ashyira umutwa wawe ejuru agusubize mu butware bwawe, ubone guhereza Farawo igikombe nk'uko wahoze ukora kera uri umuhereza we wa vino, maze uzanyibuke ubwo uzabona ibyiza uzangirire neza. Ndakwinginze uzamvuge kuri Farawo unkuze muri iyi nzu. Ni ukuri koko banyibye mu gihugu cy'Abaheburayo nino naho banshyize muri iyi nzu y'imbohe nta cyankoze. Wa muvuzi w'imitsima mukuru yumvise yuko amusobanurira ibyiza abwira Yosefu ati nanjye narose nikoreye ibyibo bitatu by'imitsima yera kandi ikibo cyo hejuru y'ibindi cyarimo imitsima yokeje y'uburyo bwose shyira Farawo, ibisiga birindira ku mutwe iri mu cyibo. Yosefu aramusubiza ati uko niko zisobanurwa, ibyo byibo bitatu ni iminsi itatu, iminsi itatu itarashira Farawo azashyira hejuru umutwe wawe awugukuyeho akumanike ku giti, ibisiga bizakuriraho inyama yawe. Ku munsi wa gatatu niwo munsi wo kwibutsa kuvuka kwa Farawo, atekeshereza abagaragu be bose ibyo kurya, ashyira hejuru hagati y'abagaragu be umutwe w'umuhereza wa vino mukuru n'uw'umuvuzi w'imitsima mukuru, asubiza umuhereza wa vino mukuru mu buhereza bwe ahereza Farawo igikombe, maze amanika umuvuzi w'imitsima mukuru nk'uko Yosefu yabasobanurira inzozi zabo. Ariko wa muhereza wa vino mukuru ntiyibuka Yosefu, ahubwo aramwibagirwa. Itangiriro igice cya 41. Imyaka ibiri ishize Farawo arota ahagaze iruhande rw'uruzi, mu ruzi havamo inka ndwi z'igikundiro zibyibushye, izindi nka ndwi z'umwaku zinanutse zirazikurikira ziva mu ruzi zihagarana na za zindi ku nkombe y'uruzi. Za nka z'umwaku zinanutse zirya za zindi z'igikundiro zibyibushye uko ari ndwi. Farawo aribambura arongera aribikira arota inzozi za kabiri ngo amahundo arindwi ahunze meza ameze ku giti kimwe, maze andi mahundo arindwi y'iminambe yumishijwe n'umuyaga uva iburasirazuba akurikiraho aramera. Ayo mahundo y'iminambe amera ya mahundo ahunze atsibaze uko ari arindwi, Farawo aribambura amenya yuko ari inzozi. Mu gitondo ahagarika umutima ahamagaza abakonikoni ba Egiputa bose n'abanyabwenge babo bose, Farawo barotorera inzozi ze ntihagire ubasha kuzisobanurira Farawo. Maze umuhereza wa vino mukuru abwira Farawo ati uyu munsi ndakwibutsa ibyaha byanjye. Farawo yarakariye abagaragu be andindishiriza mu nzu y'umutware w'abamurinda njye n'umuvuzi w'imitsima mukuru, turotera ijoro rimwe twembi turota inzozi zisobanurwa ukubiri, twari kumwe n'umuhungu w'umuheburayo umugurano w'umutware w'abakurinda tumurotorera inzozi zacu arazidusobanurira, asobanurira umuntu wese nk'uko inzozi ze ziri kandi uko yadusobanuriye niko byasohoye. Farawo yansubije mu butware bwanjye wa wundi aramumanika. Maze Farawo ahamagaza Yosefu bamuhura mu nzu y'imbohe ariyogoshesha yambara indi myenda yinjira aho Farawo ari.
Farawo abwira Yosefu ati narose none nta ushobora kuzisobanura numvise bavuga yuko ubasha gusobanura inzozi bakurotoreye Yosefu asubiza Farawo ati sije Imana niyo ibusubize Farawo amagambo y'amahoro Farawo abwira Yosefu ati narose mpagaze ku nkombe y'uruzi havamo inkandwi zibyibushye z'igikundiro zirishiriza mu mifunzo maze zikurikirwa n'izindi nkandwi zizamuka zonze ari umwaku zinanutse cyane sene nabona inkambi nk'izo mu gihugu cya Egiputa hose izo nka zinanutse z'umwaku zirya za nka zibyibushye zabanje uko ari ndwi zimaze kuzirya ntiwamenya yuko ziziriye ziguma kuba umwaku nk'ubwa mbere nuko ndakanguka kandi ndota ngo amahunda arindwi atsibaze meza ameze ku giti kimwe maze andi mahunda arindwi yumye y'iminambe yumishijwe n'umuyaga uva iburasirazuba akurikiraho aramera ayo mahundo y'iminambe amera ya mahundo meza uko ari arindwi nzirotorera abakonikoni ntihagira ubasha kuzisobanurira Yosefu abwira Farawo ati inzozi za Farawo ni zimwe iby'Imana igiye gukora yabibwiye Farawo za nkandwi nziza n'imyaka irindwi na ya mahundo arindwi meza n'imyaka irindwi inzozi ni zimwe na za nka zinanutse z'umwaku zazikurikiye n'imyaka irindwi na ya mahundo arindwi y'imishishi yumishijwe n'umuyaga uva iburasirazuba nayo n'imyaka irindwi izaba imyaka irindwi y'inzara icyo ni cyo nabwiye Farawo nti iby'Imana igiye gukora yabibwiye Farawo hazaza imyaka irindwi y'uburumbuke bwinshi mu gihugu cya Egiputa cyose hanyuma azakurikiraho imyaka irindwi y'inzara ubwo burumbuke bwose bwibagirane mu gihugu cya Egiputa inzara izamara igihugu uburumbuke bwe kwibukwa kubw'inzara ibukurikiye kuko izaba nyinshi cyane kandi cyatumye izo nzozi zibonekera Farawo kabiri nuko ibyo byakomejwe n'Imana kandi izabisohoza vuba nuko Farawo nashaka umuntu w'umunyabwenge w'umuhanga amuha ubutware bw'igihugu cya Egiputa Farawo ashyireho abahunikisha ahunikishe igice cya gatanu cy'ubutaka bwa Egiputa mu myaka y'uburumbuke uko ari irindwi bateranye ibihunikwa z'iyo myaka myiza igiye gutaha bahunike mu midugudu imyaka y'impeke izatunga abantu itegeko na Farawo bayirindi kandi ibyo bihunikwa bizabera igihugu ibibikiwe imyaka irindwi y'inzara izatera mu gihugu cya Egiputa igihugu cye kumarwa n'inzara iyo nama inezeza Farawo n'abagaragu be bose Farawo abaza abagaragu bati tuzabona hehe umuntu umeze nk'uyu uri mu mwuka w'Imana Farawo abwira Yosefu ati kuko Imana ikweretse ibyo byose nta wundi munyabwenge w'umuhanga muhwanye nguhaye gutwara urugo rwanjye kandi abantu banjye bose bazumvira icyo utegetse ku ntebe yanjye y'ubwami yonyine nzagusumba Farawo abwira Yosefu ati dore nkweguriye igihugu cya Egiputa cyose Farawo yiyambura impeta iriho ikimenyetso yo ku rutoki rwe ayambika Yosefu ku rutoki amwambika imyenda y'ibitare byiza amwambika n'umukufu w'izahabu mu ijosi amugendeshereza mu igare rikurikira rye bakajya bamuranga bati ni mu mfukamire kuko amweguriye igihugu cya Egiputa cyose Farawo abwira Yosefu ati nge Farawo ndahiriye ko ntawuzunamura ukuboko ntawuzashingura ikirenge mu gihugu cya Egiputa cyose utabyemeye Farawo ahimba Yosefu Safonatipaneya amushyingira Asenati mwene Potifera umutambyi wo mudugudu wa Oni Yosefu atambagira igihugu cya Egiputa Yosefu yaramaze imyaka 30 avutse ubwo yakoreraga Farawo Yosefu abaho Farawo ari atamagira igihugu cya Egiputa cyose mu myaka y'uburumbuke uko ari irindwi igihugu kirera gisenyukamo imyaka ahunikisha ibihunikwa byose byo mu gihugu cya Egiputa uko iyo myaka irindwi ingana abihunika mu midugudu imyaka yo mu mirima ikikije umudugudu wose ayihunika muri ho Yosefu ahunika imyaka y'impeke myinshi cyane ihwanye n'umusenyi wo ku nyanja ageza aho yarorereye kubara kuko itabarikaga Yosefu abyara abahungu babiri inzara itaratera ababyarana na Senati mwene Potifera umutambyi w'umudugudu wa Oni Yosefu yita imfura ye Manase ati nuko Imana yanyibagije umuruho wanjye wose w'inzu ya data yose uwa kabiri amwita Efurayimu ati nuko Imana yanyorokeje mu gihugu nabonyemo umubabaro ya myaka irindwi y'uburumbuke bwabaye mu gihugu cya Egiputa irashira imyaka irindwi y'inzara itangira gutaha kuko Yosefu yari yarabivuze inzara itera mu bihugu byose ariko mu gihugu cya Egiputa cyose bo bafite ibyo kurya igihugu cya Egiputa cyose kibabajwe n'inzara batakambira Farawo ngo abahe ibyo barye Farawo abwira abanyegiputa bose ati nimusange Yosefu mukore icyo abategeka inzara ikwira mu bihugu byose Yosefu akingura ubunikiro bwose ahahisha abanyegiputa inzara ahahisha abanyegiputa inzara irakomera cyane mu gihugu cya Egiputa
abo mu bihugu byose bajya muri Egiputa kuri Yosefu guhaha imyaka y'impeke kuko inzara yari nyinshi mu bihugu byose. Itangiriro igice cya 42. Yakobo yumva yuko ubuhashyi buri muri Egiputa, abaza abana bati niki gituma murebana, kandi ati numvise yuko hari ubuhashyi muri Egiputa, nimumanuke mujyeyo muduhahireyo tubeho tudapfa. Bene se wa Yosefu 10 baramanuka bajya guhaha imyaka y'impeke muri Egiputa. Ariko Benyamini mwene nyina wa Yosefu, Yakobo ntiyamutumana na bene se kuko yibwiraga ati ahari yagira ibyago. Abana ba Isiraheli bajya guhahana n'abandi kuko inzara yateye mu gihugu cy'i Kanani. Kandi Yosefu niwe wari umutware w'igihugu cya Egiputa, niwe wahahishaga abo muri icyo gihugu bose. Bene se wa Yosefu baraza bamwikubita imbere bubamye. Yosefu abona bene se arabamenya, arabirengagiza, ababwira nabi, arabaza ati muravahe. Baramusubiza bati turava mu gihugu cy'i Kanani tuje guhaha. Yosefu yibuka za nzozi yabaroteye, arababwira ati muri abatasi muje gutata aho igihugu gifite amaboko make. Baramusubiza bati siko biri databuja, ahubwo abagaragu bawe tuzanywe no guhaha, twese tuva inda imwe, turi abanyakuri, abagaragu bawe ntituri abatasi. Arababwira ati siko biri, ahubwo gutata aho igihugu gifite amaboko make niko kubazanye. Baramusubiza bati abagaragu bawe turi abavandimwe, turi 12, turi abana b'umwe wo mu gihugu cy'i Kanani, umuhererezi yasigaranye na data, undi ntakiriho. Yosefu arababwira ati icyo nicyo nababwiye nti muri abatasi. Iki nicyo kizabahakanira, ndahiye ubugingo bwa Farawo, ntimuzava hano umuhererezi wanyu ataje. Utume umwe muri mwe azane murumuna wanyu, namwe muraboho, amagambo yanyu ageragezwe yuko muri abanyakuri. Nibitaba bityo ndahiye ubugingo bwa Farawo, muri abatasi. Bose abamaza mu nzu y'imbohe iminsi 3. Ku munsi wa 3 Yosefu arababwira ati mugenze mutya mudapfa kuko nubaha Imana. Niba muri abanyakuri, umwe muri mwe abavandimwe asigara bohewe mu nzu yanyu y'imbohe, abandi mugende mujyane imyaka y'impeke yo kubamara inzara mu ngo zanyu, maze munzanire umuhererezi wanyu, niho amagambo yanyu azamenyekana ko ari ukuri, bigatuma mudapfa. Bagenza batyo baravugana bati ni ukuri turi urubanza rw'ibyo twagiriye mwene data, kuko twabonye uko umutima wari ubabaye ubwo yatwingingaga natwe ritumwumvire, nibyo biduteye amakuba. Rubeni arababwira ati sinababwiye nti mwe gukora icyaha kuri uwo mwana mukanga kunyumvira? Nicyo gitumye amaraso ye adushakirwaho. Ntibamenya yuko Yosefu yumva ibyo bavuga kuko yavugirwaga n'umusemyi. Abatera umugongo, abasigaho ararira, abagarukaho avugana nabo, abakuramo Simewoni amubohera mu maso yabo. Yosefu ategeka ko babuzuriza imyaka y'impeke mu masaho yabo, kandi ngo basubize ifeza y'umuntu wese mu isaho ye, kandi babahe n'impamba. Babagirira batyo, bahekesha indogobe zabo ihaho ryabo bavayo. Aho baraye, umwe muri bo ahambuye isaho ye ngo agaburire indogobe ye, abona ifeza ye asangira mu munwa w'isaho. Abwira bene se ati ifeza yanjye irangarukiye, turi mu isaho yanjye. Bakuka imitima bararebana, bahinda imishyitsi bati ibi ni ibiki, iby'Imana itugiriye. Basohora kuri se Yakobo mu gihugu cy'i Kanani, bamubwira ibyababayeho byose bati umugabo ukomeye utwara icyo gihugu yatubwiye nabi, akeka yuko turi abatasi babatata. Natwe turamubwira tuti turi abanyakuri, ntituri abatasi, turi abavandimwe, turi 12, dusangiye data umwe, umwe ntakiriho, umuhererezi yasigaranye na data mu gihugu cy'i Kanani. Uwo mugabo ukomeye utwara muri icyo gihugu aratubwira ati iki nicyo kizambwira ko muri abanyakuri, nimusigire umwe muri mwe abavandimwe, mujyane ibyo kubamara inzara mu ngo zanyu, mugende munzanire umuhererezi wanyu, niho nzamenya yuko mutari abatasi, ahubwo ko muri abanyakuri, nanjye nzabaha mwene so, kandi muzatunda mu gihugu. Basutse ibyo mu masaho yabo, babona igipfunyika cy'ifeza cy'umuntu wese kiri mu isaho ye. Bona se babonye ibipfunyika byabo baratinya. Se Yakobo arababwira ati mwungize incike, Yosefu ntakiriho, Simewoni ntariho, none kandi murashaka kunkuraho na Benyamini? Ibyo ni njye bibayeho byose? Rubeni abwira se ati nintamukugarurira uzica abahungu banjye bombi, mumpe ndamwishingiye nzamukugarurira. Aramusubiza ati umwana wanjye ntazajyana namwe, kuko mwene nyina yapfuye akaba asigaye ari ikinege. Yagira ibyago mu nzira muzacamo, muzatuma imvi zanjye zimanukana ishavu zigikuzimu. Itangiriro igice cya 43. Inzara irushaho kuba nyinshi mu gihugu. Bamaze imyaka y'impeke bakuye muri Egiputa, Sara ababwira ati nimusubireyo muduhahire utwo kurya.
Yuda aramubwira ati wa mugabo yaratwihanangije ati nimuzanci ryera mutazanye na murumuna wanyu watwezanya na murumuna wacu twagenda tukagwahirayo ariko nutamwohereza ntitujyayo kuko wa mugabo yatubwiye ati nimuzanci ryera mutazanye na murumuna wanyu Israheli arabaza ati niki cyatumye mungirira nabi mutyo mukabwira uwo mugabo yuko mufite mwene so wundi baramusubiza bati uwo mugabo yatubujije twinje uko turi ubwacu na bene wacu uko bari ati muracyafite so mufite mwene so wundi tumusubiza ibyo yatubajije tuba twarabwiwe n'iki yuko ari butubwira ati muzane murumuna wanyu Yuda abwira se Israheli ati nyoherezanya n'uwo muhungu turahaguruka tugende tubeho tudapfana nawe n'abana bacu mbaye umwishingizi we aba ni njye uzamubaza nintamukugarurira mukugarurira nkamugushyikiriza nzaba ngukoreye icyaha kitazambaho iteka iyo tudatinda nzi yuko none tugatugarutse ubwa kabiri se Israheli arababwira ati ubwo bimeze bityo nimugenze mutya mujyane mu masaho yanyu imbuto zo muri iki gihugu ziruta izindi ubwiza muzishyira uwo mugabo ho ituro mujyane umuti womora muke n'ubuki buke n'imibavu n'isangi n'ububemba n'indozi kandi mujyane ifeza zingereka zingana nazo n'ifeza zagarutse mu minwa y'amasaho yanyu muzisubizeyo ahari n'amahugwe yatumye zigaruka mujyane na murumuna wanyu muhaguruke musubire kuri uwo mugabo Imana ishobora byose ibahe kubabarirwa nawe ngo abubohorere mwene so wundi na Benyamini nanjye niba bikwiriye ko mbincike nzabishyo babagabo benda ayo maturo bajyana ifeza z'ingereka zingana nazo bajyana na Benyamini barahaguruka baramanuka bajya muri Egiputa bahagarara imbere ya Yosefu Yosefu abonye Benyamini ari kumwe nabo abwira igisonga cye ati injiza aba bantu mu nzu yanjye ubage witegure ibyo kurya turi burire hamwe ku manywa y'ihangu uwo mugabo akora ibyo Yosefu yamutegetse yinjiza abo bagabo mu nzu ya Yosefu baratinya kuko yabinjije mu nzu ya Yosefu baravuga bati ifeza zagarutse mu masaho yacu ubwo twazaga mbere nizo zatumye batwinjiza ngo dushake urwitwazo adusumire atunyagane n'indogobe zacu tubimbata begera cya gisonga cya Yosefu bavuganira nacyo ku muryango bati databuja mbere twaramanutse tuza guhaha tugeze mu icumbi duhambura amasaho yacu umuntu wese asanga ifeza ye iri mu munwa w'isaho ye ifeza zacu dusanga zingana uko zanganaga none turazigarushye kandi tuzanye izindi feza zo guhaha ntituzi washubije ifeza zacu mu masaho yacu arabasubiza ati mushyitse imitima mu nda ntimutinye imana yanyu imana ya so niyo yabashyiriye ubutunzi mu masaho njyeweho ifeza zanyu narazishyikiriye asohora Simeoni aramubazanira nuko wa mugabo yinjiza abo bagabo mu nzu ya Yosefu abaha amazi boga ibirenge agabura n'indogobe zabo begeranya amaturo kugira ngo Yosefu naza ku manywa y'ihangu asange biteguye kuyamutura Yosefu atashye bamusangisha mu nzu y'amaturo bazanye bamwikubita imbere bubamye ababaza uko bari kandi ati so aracyakoma wa musaza mwavugaga aracyariho baramusubiza bati data umugaragu wawe ni muzima aracyariho barunama bikubita hasi yubura amaso abona Benyamini murumuna we mwene nyina arabaza ati uwo ni we muhererezi wanyu mwambwiraga maze aramubwira ati Imana ikugirire neza mwana wanjye Yosefu yihuta kugenda kuko umutima we wari ufitiye urukumbuzi mwene nyina ashaka aho aririra yinjira mu nzu haruguru ayiriramo yiyuhagera mu maso aragaruka ariyumanganya aravuga ati nimwarura ibyo kurya bamugaburira ukwe na bene se bagaburira ukwabo n'abanyagiputa bariraga hamwe nawe babagaburira ukwabo kuko abanyagiputa batasangiraga n'abaheburayo kuko cyari ikizira ku banyagiputa bicara imbere ye bicazwa uko bakurikirana imfura uko ubukuru bwayo buri n'umuhererezi uko ubuto bwe buri bavugana batangara Yosefu ategeka ko babazanira amagaburo yari imbere ye ariko gaburo rya Benyamini riruta yabo gatanu baranywa banezeranwa nawe itangiriro igice cya 44 Yosefu ategeka igisonga cye ati nimwuzuze amasaho yabo bagabo ihaho ringana n'iryo bashobora kujyana ushyire n'ifeza y'umuntu mu munwa w'isaho ye ushyira n'igikombe cyanjye cy'ifeza umunwa w'isaho y'umuhererezi ushyira n'imunifeza ye yahayishaga abigenza uko Yosefu yamutegetse bukeye hamaze kubona abo bagabo basezeranwa n'indogobe zabo bavuye mu mudugudu bataragera kure Yosefu abwira igisonga cye ati haguruka ukurikire ba bagabo nubageraho ubabwire uti niki gitumye mwitura inabi wabagiriye neza
icyo mwibye sicyo databuja anywesha kandi sicyo yikingira aragura. Ubwo mwakoze mutyo mwakoze icyaha. Abageraho ababwira ayo magambo baramubwira bati, databuja niki kikuvugishije amagambo ameze atyo? Ntibikabeho ko abagaragu bawe dukora ibimeze bityo. Dore ifeza twasanze mu minwa y'amasaho yacu twarazigushubije tuzivanye mu gihugu cy'i Kanani. None twabasha dute kw'ibifeza cyangwa izahabu byo mu nzu ya shobuja? Uri bukibonane wo mu bagaragu bawe yicwe, natwe duhinduke imbata zawe, databuja. Arababwira ati, nuko rero bibe nk'uko mubivuze, uwo kiri bubonekeho ni uri bube imbata yanjye, namwe ni muri bugirweho n'urubanza. Barihuta barurutsa umuntu wese ahambura isaho ye, arasaka ahera ku mfura ageza ku muhererezi cya gikombe kiboneka mu isaho ya Benyamini. Bashishimura imyambaro yabo, umuntu wese ahekesha indogobe ye imitwaro, basubira mu mudugudu. Yuda na bene se bagera mu nzu ya Yozefu, basanga akiri aho bamwikubita imbere. Yozefu arababaza ati, icyo mukoze icyo ni iki? Ntimuzi yuko umuntu umeze nkanjye ashobora kuragura koko? Yuda aramusubiza ati, databuja turagusubiza iki? Turavuga iki? Turireguza iki? Imana yamenye gukiranirwa kw'abagaragu bawe, dore turi imbata zawe databuja, twe n'uwo cya gikombe kibonetseho. Aramusubiza ati, ntibikabeho ko ngiranyo w'igikombe kibonetseho niwe uri bube imbata yanjye, ariko mwe mwigendere mujye kwa so amahoro. Yuda aramwegera aramubwira ati, databuja ndakwinginze, ngewe umugaragu wawe, reka mvugire ijambo mu matwi yawe. Uburakari bwawe bwe kugurumana umugaragu wawe, kuko uhwanye na Farawo rwose. Databuja, ntiwabajije abagaragu bawe uti, muracyafite so? Cyangwa hari undi mwene so mufite? Natwe tukagusubiza databuja tuti, dufite data w'umusaza, hariho n'umwana yabyaye ashaje aracyari muto, mukuru we yarapfuye, niwe usigaye ari ikinege mu nda ya nyina. Se aramukunda, maze ukabwira twe abagaragu bawe uti, muzamunzanire murebye. Turakubwira databuja tuti, uwo muhungu ntiyasiga se, yamusiga se yapfa. Nawe ukabwira twe abagaragu bawe uti, umuhererezi wanyu nimutamanukana ntimuzongere kunshegera. Nuko tuzamutse tugeze kuri data, umugaragu wawe tumubwira amagambo yawe databuja. Data aratubwira ati, nimwongere musubireyo muduhahire utwo kurya. Turamusubiza tuti, ntitwasubirayo, umuhererezi wacu nitujyana tuzamanukana tujyeyo, kuko tutabasha guca umugabo iryera umuhererezi wacu tutari kumwe. Data umugaragu wawe aratubwira ati, muzi yuko umugore wanjye twabyaranye abahungu babiri, umwe akambaho, nkibwira ndashidikanya yuko yatanyaguwe n'inyamaswa, nanjye nkaba ntakimubona. Nimunkuraho n'uyu akagira ibyago, muzatuma imvi zanjye zimanukana ishavu zigikuzimu. Nuko none najya kuri data umugaragu wawe tutari kumwe n'uwo muhungu, data akabona tutazanye yapfa, kuko ubugingo bwe bwiboshywe ku bw'uwo muhungu. Twebwe abagaragu bawe tukaba dutumye imvi za data umugaragu wawe zimanukana ishavu zigikuzimu. Kuko njyewe umugaragu wawe nishingiye umuhungu kuri data nti, nintamba gushyikiriza nzaba gukora icyaha data kitazamba witeka. Nuko none ndakwinginze databuja, njyewe umugaragu wawe ngume mu cyimbo cy'uwo muhungu ndi imbata yawe, kandi uwo muhungu atahane na bene se. Nasubira nte ngo njye kuri data ntari kumwe n'uwo muhungu, ne kureba ibyago bizagera kuri data. Itangiriro, igice cya 45. Yozefu ananirwa kwiyumanganya imbere yabo bahagararanye bose, ahubwo avuga cyane ati, nimusohora abantu bose bambise. Ntihagira umuntu uhagarana na Yozefu, yirondorera bene se, atera hejuru ararira. Abanyegiputa barabyumva, abo mu nzu ya Farawo barabyumva. Yozefu abwira bene se ati, ndi Yozefu, data aracyariho? Bene se bashaka icyo bamusubiza kirabura, kuko bahagaritswe imitima no kuba imbere ye. Yozefu abwira bene se ati, ndabinginze nimunyegere. Baramwegera aravuga ati, ndi Yozefu mwene so, mwaguze ngo njyanwe muri Egiputa. None ntimubabare, ntimwirakarire yuko mwanguze ngo nzanwe ino, kuko Imana ariyo yatumye babanziriza ngo nkize ubugingo bw'abantu. Inzara imaze imyaka 2 mu gihugu, hasigaye n'imyaka 5 batazahingiramo ntibasaruremo, kandi Imana yatumye mbabanziriza ngo ibabesheho mugire icyo musiga mu isi, ibarokoze gukiza gukomeye. Nuko none si mwe mwanyohereje ino, ahubwo ni Imana. Kandi yangize nka se wa Farawo n'umutegeka w'urugo rwe rwose n'umutware w'igihugu cya Egiputa cyose. Nimwihute muzamuke mujye kuri data mumubwire muti, umwana wa Yozefu ngo tukubwire yuko Imana yamugize umutware w'Egiputa hose, manuka umusange ntutindi, kandi uzatura mu gihugu cy'i Gosheni
mwe bugufi wowe n'abana bawe n'abuzukuru bawe n'imikumbi yawe n'amashyo yawe n'ibyo ufite byose kandi ngo aza kugererayo kuko hasigaye imyaka 5 y'inzara mwe gukenana n'inzu yawe n'ibyo ufite byose kandi muri rebera na mwene mama Benyamine ari rebera yuko ari nge ubyikuriye mu kanwa kandi muzabwire data icyubahiro cyanjye cyose mfite muri Egiputa muzamubwire ibyo mwabonye byose kandi muzatebutse data mu muzanino Yosefu ahobera mwene nyina Benyamine begamiranya amajosi ararira Benyamine arira ku ijosi rya Yosefu asoma bene se bose abariraho nyuma bene se baganira nawe inkuru y'ibyo igera kwa Farawo yuko bene se wa Yosefu baje binezeza Farawo n'abagaragu be cyane Farawo abwira Yosefu ati bwira bene so ngo nimugenze mutya muhekeshe indogobe zanyu imitwaro mugende mujye mu gihugu cy'i Kanani muzane so nabo mu ngo zanyu muziwe ngo nawe azabaha ibyiza byo mu gihugu cya Egiputa muzarya ibirushaho kuba byiza byo mu gihugu ndagutegetse kubabwira uti nimugenze mutya mujyana amagare mu gihugu cya Egiputa yo gushyiramo abana banyu bato n'abagore banyu muzane na so muzino kandi ntimwite ku bintu byanyu kuko ibyiza byo mu gihugu cya Egiputa byose ari ibyanyu abana ba Isiraheli babigenza batyo Yosefu abaha amagare nk'uko Farawo yategetse abaha n'impamba kandi uko bangana aho umuntu wese imyenda yo gukuranwa ariko ha Benyamine ibice by'ifeza 300 amuha n'imyenda yo gukuranwa 5 na se amwoherereza izi ntashyo indogobe 10 zihetse ibyiza bya Egiputa n'indogobe z'ingore 10 zihetse imyaka y'impeke n'imitsima n'ibyo kurya bindi by'impamba bya se nuko asezera bene se bagenda ababwiye ati mwirinde mutonganire mu nzira bava muri Egiputa barazamuka bagera mu gihugu cy'i Kanani kuri se Yakobo baramubwira bati Yosefu aracyariho niwe mutware w'igihugu cya Egiputa cyose Yakobo arakakara kuko atabemereye bamubwira amagambo yose Yosefu yabatumye abonye amagare Yosefu yohereje kumuhagurutsa umutima wa se wabo Yakobo urahembuka Isiraheli aravuga ati nibyo bizi Yosefu umwana wanjye aracyariho ndajya kubonana nawe ntarapfa itangiriro igice cya 46 Isiraheli aragenda ajyana ibyo atunze byose agera i Beersheba atambira ibitambo Imana ya se Isaka Imana ihamagara Isiraheli mu iyerekwa rya ninjoro iti Yakobo Yakobo arita batekarame iramubwira iti ndi Imana Imana ya so ntutinye kumanuka ujye muri Egiputa kuko ariho nzakugirira ishyanga rikomeye ubwanjye nzajyana nawe muri Egiputa kandi ubwanjye ninjye uzagukurayo kandi Yosefu ni uzahumbya amaso yawe Yakobo arahaguruka ava i Beersheba abana ba Isiraheli bajyana Yakobo se n'abana babo bato n'abagore babo mu magare Farawo yohereje kumuzana bajyana amatungo yabo n'ibintu byabo baronkiye mu gihugu cy'i Kanani bajya muri Egiputa Yakobo n'urubyaro rwe rwose rujyana nawe abahungu be n'abuzukuru be b'abahungu n'abakobwa be n'abakobwa b'abahungu be n'urubyaro rwe rwose rujyana nawe muri Egiputa aya niyo mazina y'Abisiraheli bagiye muri Egiputa Yakobo n'abahungu be imfura ye ni Rubeni bene Rubeni ni Henoki na Paru na Hesironi na Karumi bene Simewoni ni Yemuweli na Yamini na Uhadi na Yakini na Sohari na Shawuri umwana w'umunyakanani kazi bene Lewi ni Gerushoni na Kohati na Merari bene Yuda ni Eri na Onani na Shera na Peresi na Zeri ariko Eri na Onani bapfire mu gihugu cy'i Kanani bene Peresi ni Hesironi na Hamuri bene Isakari ni Tora na Puwa na Yobu na Shimuroni bene Zeburuni ni Seredi na Eroni na Yahireli abo nibo bene Leya yabyaranye na Yakobo i Padanaramu kandi babyarana n'umukobwa Dina abahungu be n'abakobwa be bose ni 33 bene Gadi ni Sifiyoni na Hagi na Shuni na Isiboni na Eri na Arodi na Areli bene Asheri ni Imuna na Ishiva na Ishivi na Beriya na mushiki wabo Sera bene Beriya ni Heberi na Malikiyeli abo nibo bene Zirupa Labani yahaye Leya umukobwa weho indongoranyo abo nibo yabyaranye na Yakobo n'abantu 16 bene Rasheli muka Yakobo ni Yosefu na Benyamini Yosefu yabyariye mu gihugu cya Egiputa Manase na Efurayimu ababyara na Senati umukobwa wa Potifera umutambyi w'umudugudu wa Oni bene Benyamini ni Bera na Bekeri na Ashberi na Ger na Naman
na Nehi, na Rosh, na Mupim, na Upim, na Arud. Abo ni bo bene Rasheli yabyaranye na Yakobo bose ni 14. Mwene Dani ni Ushima, mwene Naftali ni Yahiseri, na Guni, na Yaseri, na Shilemu. Abo ni bo bene Biluha. Labani yahaye Rasheli umukobwa weho indongoranyo. Abo ni bo yabyaranye na Yakobo bose ni 7. Abantu bose bajyanye na Yakobo muri Egiputa bakomotse mu rukiryi rwe, utabariyemo abakazana ba Yakobo bose bari 66. Abahungu ba Yosefu yabyariye muri Egiputa ni 2. Abantu bose b'inzu ya Yakobo bagiye muri Egiputa bari 70. Yakobo atuma Yuda imbere ye kuri Yosefu ngo amuhe inzira yo kujya i Gosheni. Bagera mu gihugu cy'i Gosheni, Yosefu yitegura igare rye arazamuka ajya gusanganira se Israheli i Gosheni. Aramwiyereka, aramuhobera, begamenyanya amajosi, aririra ku ijosi rye umwanya munini. Israheli abwira Yosefu ati, naho napfa nibyo bizi, ubwo nkubonye nkamenya yuko ukiriho. Yosefu abwira bene se n'inzu ya se ati, ndagenda mbwire Farawo yuko bene data n'inzu ya data bari mu gihugu cy'i Kanani bansanze, kandi ko ari abashumba, kuko baragira amatungo, kandi ko bazanye imikumbi yabo n'amashyo yabo n'ibyo bafite byose. Nuko Farawo nabahamagara akababaza ati, umwuga wanyu ni muki? Muzamusubize muti, abagaragu bawe turagira amatungo, twahere mu buto bwacu kugeza n'ubu, twebwe ubwacu na basogokuruza. Muvugire mutyo kugira ngo muture mu gihugu cy'i Gosheni, kuko umushumba wese ari ikizira ku Banyegiputa. Itangiriro, igice cya 47. Yosefu aragenda abwira Farawo ibyo byose ati, data na bene data n'imikumbi yabo n'amashyo yabo n'ibyo bafite byose bageze ino bavuye mu gihugu cy'i Kanani, none bari mu gihugu cy'i Gosheni. Muri bene se atoranyamo 5 abashyira Farawo. Farawo abaza bene se wa Yosefu ati, umwuga wanyu ni umuki? Basubiza Farawo bati, abagaragu wawe turi abashumba, twebwe ubwacu na basogokuruza. Kandi babwira Farawo bati, dusuhuke muri iki gihugu kuko abagaragu bawe twabuze ubwatsi bw'imikumbi yacu, kuko inzara ari nyinshi cyane mu gihugu cy'i Kanani. None turakwinginze, emera ko abagaragu bawe dutura mu gihugu cy'i Gosheni. Farawo abwira Yosefu ati, so na bene so baje iwawe, igihugu cya Egiputa kiri imbere yawe, ngo tuze so na bene so aharuta ahandi ubwiza, bature mu gihugu cy'i Gosheni, kandi niba uzi muri bo barukunyu ubagira batahira b'inka zanjye. Yosefu yinjiza na se Yakobo amushyira Farawo. Yakobo asabira Farawo umugisha. Farawo abaza Yakobo ati, imyaka y'ubukuru bwawe ni ingahe? Yakobo asubiza Farawo ati, imyaka y'uruzariro rwanjye ni 130, iyo myaka y'ubukuru bwanjye ibaye mike na mibi, ntingana n'imyaka y'ubukuru bwa basogokuruza mu minsi y'uruzariro rwawe. Yakobo asabira Farawo umugisha maze amuva imbere. Yosefu atuza se na bene se abaha gakondo mu gihugu cya Egiputa, aharuta ahandi ubwiza mu gihugu cya Ramesesi uko Farawo yategetse. Yosefu ahora agerera se na bene se n'ab'inzu ya se bose igerero uko abana babo bangana. Nuko mu gihugu cyose ntihaba ibyo kurya kuko inzara yari nyinshi, bituma abo mu gihugu cya Egiputa no mu gihugu cy'i Kanani barabishwa n'inzara. Yosefu ateranya ifeza zose zari mu gihugu cya Egiputa no mu gihugu cy'i Kanani bazanye guhahisha, Yosefu azizana mu nzu ya Farawo. Ifeza zose zishize mu gihugu cya Egiputa no mu gihugu cy'i Kanani, Abanyegiputa bose bajya kuri Yosefu bati, duhe ibyo kurya, twapfirira iki imbere yawe ko ifeza zacu zishize? Yosefu arabasubiza ati, mutange amatungo yanyu nanjye ndabaha ibyo kurya muhahishije amatungo niba mubuze ifeza. Bazanira Yosefu amatungo yabo, Yosefu abahahisha ibyo kurya ku mafarashi n'imikumbi n'amashyo n'indogobe, abagaburira ibyo kurya uwo mwaka, abahahisha ku matungo yabo yose. Uwo mwaka ushize mu mwaka wa 2 baza aho ari baramubwira bati, ntitwahisha databuja yuko ifeza zacu zishize kandi amashyo yacu yose abaye ya databuja. Nta gisigaye imbere ya databuja kitari imibiri yacu n'ubutaka bwacu. Twapfira iki mu maso yawe twe n'ubutaka bwacu? Tugurane n'ubutaka bwacu twe n'ubutaka bwacu, tuzabe imbata za Farawo, uduhe imbuto tubeho twe gupfa, igihugu kikamumwirare. Nuko Yosefu agurira Farawo ubutaka bwa Egiputa bwose, kuko umunyegiputa wese yaguraga umurima we kuko inzara yabateye cyane, igihugu cyose kikaba gakondo ya Farawo. Abantu arabimura ahera ku ngabano za Egiputa z'uruhande rumwe ageza ku rundi abashyira mu midugudu. Ubutaka bw'abatambyi nibwo bwonyine ataguze, kuko abatambyi bari bafite igerero bahawe na Farawo, bakajya barya iryo gerero Farawo yabahaye. Nicyo cyatumye batagura ubutaka bwabo.
Yosefu abwira abantu ati dore uyu munsi mbaguriye Farawo umwe n'ubutaka bwanyu none imbuto zanyu ngizi muzabibe ku butaka kandi uko muzasarura muzajye muha Farawo igice cya gatanu cy'icyata murimo ibice bine bizajye bibi byanyu ngo mubikureho imbuto zo kubiba mu mirima bibe n'ibyo kurya byanyu n'abo mu ngo zanyu n'abana banyu bato baramusubiza bati udukijije urupfu tukugirireho umugisha databuja natwe tuzabimbata za Farawo Yosefu yandikisha iryo tegeko ibitegeko ridakuka mu gihugu cya Egiputa na bugingo n'ubu yuko Farawo ahabwa igice cya gatanu ubutaka bw'abatambyi nibwo bwonyine butabaye bwa Farawo Abisiraheli batura mu gihugu cya Egiputa mu gihugu cy'i Gosheni baronkeraho ibintu baroruruka bagwira cyane Yakobo yongera kurama indi myaka 17 ari muri Egiputa nuko imyaka Yakobo yaramye yari 147 iyo niyo myaka y'ubugingo bwe igihe cyo gupfa kwa Isiraheli kiri bugufi ahamagaza umwana we Yosefu aramubwira ati niba nkugireho umugisha ndakwinginze shyira ukuboko kwawe munsi y'ikibero cyanjye ungirire neza umbere umunyamurava ndakwinginze ntuzampambe muri Egiputa ahubwo nisinzirana na data na sogokuru uzanjyana ngure muri Egiputa umpambe mu gituro cyawe aramusubiza ati nzabikora uko ntegetse aramurahiriza ati ndahira aramurahira Isiraheli yikubita ku musego yubamye itangiriro igice cya 48 hanyuma y'ibyo babwira Yosefu bati sararwaye ajyana n'abahungu be bombi Manase na Efurayimu haza umuntu abwira Yakobo ati dore umwana wa Yosefu araje Isiraheli arihangana yicara ku rutara Yakobo abwira Yosefu ati Imana ishobora byose yambonekereye iruzi yo mu gihugu cy'i Kanani impa umugisha irambwira iti dore nzakororotsa nkugwize nguhindura iteraniro ry'amoko kandi nzaha urubyaro rwawe ruzakurikiraho iki gihugu kibe gakondo yarwo iteka ryose none abahungu bawe bombi wabyariye mu gihugu cya Egiputa ntaragusanga muri Egiputa n'abanjye Efurayimu na Manase bazaba abanjye nka Rubeni na Simewoni abandi bana wabyara hanyuma yabo bazaba bawe mu iragwa ryabo bazitirirwa Benesi ku bwanjye ubwo navaga i Padani napfushirije Rasheli mu rugendo mu gihugu cy'i Kanani twari dusigaje akarere tukagera Efurata byarambabaje muhambayo mu nzira ijya Efurata ariho Betelehemu Isiraheli abona bene Yosefu aramubaza ati aba ni bandi Yosefu asubiza se ati n'abana banjye Imana yampereye ino aramubwira ati ndakwinginze bazane mbasabire umugisha kandi amaso ya Isiraheli yarabeshejwe ibirorirori n'ubusaza ntiyashobora guheza arabamwegereza arabasoma arabahobera Isiraheli abwira Yosefu ati sinibwiraga yuko nzabona mu maso hawe ukundi none Imana inyeretse n'urubyaro rwawe Yosefu abakora hagati y'amavi ya se yikubita hasi yubamye Yosefu abajyana bombi arabamwegereza afatisha Efurayimu ukuboko kwe kw'iburyo amwegereza ukuboko kw'ibumoso kwa Isiraheli afatisha Manase ukuboko kwe kw'ibumoso amwegereza ukuboko kwa Isiraheli kw'iburyo Isiraheli arambura ukuboko kwe kw'iburyo arambika ikiganza cyako ku mutwe wa Efurayimu umuhererezi arambika ikiganza cye cy'ibumoso ku mutwe wa Manase anyuranya amaboko ye abizi kuko Manase ari we wari imfura asabira Yosefu umugisha ati Imana iyo sogokuru Abrahamu na data Isaka bagenderaga imbere Imana yantunze mu bugingo bwanjye bwose ikageza ubu mareka wancunguye mu bibi byose ihaba abahungu umugisha bitirirwa izina ryanjye ni rya sogokuru Abrahamu na data Isaka bororoke babe benshi cyane mu isi Yosefu abonye yuko sarambitse ikiganza cye cy'iburyo ku mutwe wa Efurayimu biramubabaza aterura ukuboko kwa se ngo agukure ku mutwe wa Efurayimu agushyire kwa Manase Yosefu abwira se ati ntugire utyo data uyu niwe mfura aba ari urambika ikiganza cyawe cy'iburyo ku mutwe se aranga ati ndabizi mwana wanjye ndabizi ubu nawe azahinduka ubwoko kandi nawe azakomera ariko murumuna we azamurusha gukomera urubyaro rwe ruzahinduka amoko menshi abasabira umugisha uwo munsi ati abisiraheli bazaguhindura icyitegererezo iyo basabiranye umugisha bati imana iguhindure nka Efurayimu na Manase abanze Efurayimu mbere ya Manase Isiraheli abwira Yosefu ati dore ngiye gupfa ariko Imana izabana namwe izabasubiza mu gihugu cy'abasekuruza banyu kandi nguhaye umugabane umwe uruta uwa bene so uwo nanyagishije Abamori inkota yanjye n'umuheto wanjye itangiriro igice cya 49 Yakobo ahamagaza abana be arababwira ati nimuterane mbabwire ibizababaho mu minsi izabaho kera nimuterane mwumve bana ba Yakobo mwumve Isiraheli so Rubeni uri imfura yanjye n'imbaraga zanjye wo gushobora kubyara kwanjye kwatangiriyeho urushaho icyubahiro urushaho gukomera uri nk'amazi kuko udahama hamwe ntuzabona umutware kuko wuriye uburiri bwa so ni wawuhumanije yuriye indyamo yanjye
Simeyoni na Lewi ni abavandimwe, inkota zabo ni intwaro z'urugomo. Mutima wanjye ntuzajye mu nama zabo za rwihereranwa, bwiza bwanjye ntugafatanye n'iteraniro ryabo, kuko bicishije abantu uburakari bagatema ibitsi by'inka kugira ngo bimare agahinda. Uburakari bwabo buvumwe kuko bwari bwinshi, umujinya wabo buvumwe kuko wari uw'agasinyaguro. Nzabagabanya mu Bayakobo, nzabatataniriza mu Bisiraheli. Yuda bene so bazagushima, koko kwawe kuzaba ku ijosi ry'abanzi bawe, bene so bazakwikubita imbere. Yuda ni icyana cy'intare, urazamutse mwana wanjye uvuye mu muhigo. Yunamye abunda nk'intare, kandi n'intare y'ingore ninde wayivumbura? Inkoni y'ubwami ntizava kuri Yuda, inkoni y'umutware ntizava hagati y'ibirenge bye, nyirayo ataraza. Uwo ni wo amahanga azumvira. Aziritse isashi ye y'indogobe ku muzabibu, n'icyana cye cy'indogobe akiziritse ku muzabibu urutaho ubwiza. Ameshesha imyenda ye vino, imyambaro ye ayimeshesha amaraso y'inzabibu, amaso ye atukujwe na vino, amenyo ye yejejwe n'amata. Zebuluni azatura ku kibaya cy'inyanja, azaba ku kibaya kiriho inkugi. Urugabano rwe ruzerekera Isidoni. Isakari n'indogobe y'inyamaboko iryamye hagati y'ingo z'intama, abonaho kuruhukira ko ari heza n'igihugu ko ari cyo kwishimiramo. Yunamishirije urutugu rwe kwikorera, ahinduka umuretwa utegeka icyati. Dani azacira abantu be imanza, ubwo ari umwe mu miryango y'Abisirayeli. Dani azaba inzoka mu nzira n'inshira mu kayira, irya ibinono by'ifarashi, uhekwa nayo akagaranzuka inyuma akagwa. Uwiteka ntegereje agakiza kawe. Gadi umutwe uzamutera, ariko nawe azabatera abirukane abakurikire hafi. Kuri Asheri hazava ibyo kurya biryoha neza, azatanga ibyo kurya byiza bikwiriye abantu. Naftali ni buguma ry'isha izituwe, avuga amagambo meza. Yosefu ni ishami ry'igiti cyera cyane, ishami ry'igiti cyera cyane kiri hagati y'isoko, amashami yacyo arenga inkike y'igihome. Abarashi bamugira iby'urwango, bamurashe imyambi y'akarengane, ariko umuheto we nturakabanguka, amaboko ye n'intoki ze bikomezwa n'amaboko ya yantwari ya Yakobo. Niyo yakomotsweho n'umushumba, igitare cy'Abisiraheli. Ibyo byakozwe n'Imana ya so izagufasha, byakozwe n'Ishobora byose izaguha umugisha. Imigisha iva hejuru mu ijuru n'imigisha iva mu mazi y'ikuzimu, n'imigisha yo mu mabere n'iyo mu nda. Imigisha so ahesha irenze yaheshejwe na data na sogokuru, igera ku rugabano rw'imisozi ihoraho. Izaba ku mutwe wa Yosefu, mu izingiro rye niwe mutware wa bene se. Benyamini n'isega itanyagura mu gitondo ry'umuhigo, nimugoroba akagabanya iminyago. Abo bose ni imiryango y'Abisiraheli uko ari 12. Ibyo ni byo se yababwiye abasabira umugisha, umuntu wese amusabira uwe mugisha. Arabihanangiriza arababwira ati, ngiye gusanga ubwoko bwanjye muzampambe hamwe na data na sogokuru mu buvumo buri mu isambu ya Efuroni umuheti, mu buvumo buri mu isambu ya Makipera iri imbere y'Imamure mu gihugu cy'i Kanani. Nibwo Aburahamu yaguranye n'iyo sambu kuba gakondo yo guhambamo. Abuguze na Efuroni umuheti nibwo bahambyemo Aburahamu na Sara umugore we, nibwo bahambyemo Isaka na Rebeka umugore we, kandi nibwo nahambyemo Leya. Ya sambu n'ubuvumo buyirimo byaguzwe ku Baheti. Yakobo amaze kwihanangiriza abana be, asubiza amaguru ku rutara, umwuka urahera asanga ubwoko bwe. Itangiriro igice cya 50. Yosefu yuba mu maso hase, amuririraho aramusoma. Yosefu ategeka abagaragu be b'abavuzi kosa se. Abo bavuzi bosa Isiraheli, bamara iminsi 40 bakimwosa. Uko niko iminsi yo koserezamo ingana. Abanyegiputa bamara iminsi 70 bamuririra. Iminsi yo kumuririra ishize, Yosefu abwiraho mu rugo rwa Farawo ati, niba mbagireho umugisha ndabinginze mubwire Farawo muti, se yamurahirije ibi, dore ngiye gupfa, mumva nicukuriye mu gihugu cy'i Kanani abari muzampamba, none ngo arakwinginze azamuke ahambe se, kandi ngo azagaruka. Farawo ati, zamuka uhambe so nk'uko yakurahirije. Yosefu arazamuka ajya guhamba se, ajyana n'abagaragu ba Farawo bose, abakuru bo mu rugo rwe n'abakuru bo mu gihugu cya Egiputa bose, n'abo mu rugo rwa Yosefu bose, na bene se, n'abo mu rugo rwa se, abana babo bato n'imikumbi yabo n'amashyo yabo, ibyo byonyine nibyo basize mu gihugu cy'i Gosheni. Ajyana n'amagare y'intambara n'abahetswe n'amafarashi, bagenda ari itara rinini cyane. Bagera ku mbuga y'igosorero yo muri Atadi, hari hakurya ya Yorodani. Bacurayo umuborogo mwinshi ukomeye cyane, amaraho iminsi 7 aharirira se amwiraburiye.
bene igihugu cy'Abanyakanani babonye baririra ku mbuga y'igosorero yo muri Atadi baravuga bati uyu ni umuborogo mwinshi w'Abanyegiputa nicyo cyatumye bahita Abel Misirayim hari hakurya ya Yorodani. Abana ba Isiraheli bamukorera uko yabategetse bamujyana mu gihugu cy'i Kanani bamuhamba mu buvumo bwo mu isambu y'i Makipera iri imbere ya Mamuri. Ubwo Aburahamu yaguranye n'iyo sambu kuba gakondo yo guhambamo abuguze na Efuroni umuheti. Amaze guhamba se Yozefu asubirana muri Egiputa na bene se n'abandi bose bajyanye nawe kumuhambisha se. Bene se wa Yozefu babonye kose yapfuye baravugana bati ahari Yozefu azatwanga atwiture rwose inabi twamugiriye. Batuma kuri Yozefu bati so atarapfa yaradutegetse ati muzabwire Yozefu ibi arakwinginze babarira bene so igicumuro cyabo n'icyaha cyabo kuko bakugiriye nabi. None turakwinginze babarira abagaragu b'Imana ya so igicumuro cyabo. Yozefu babimubwiye ararira ndetse bene se baragenda bamwikubita imbere baramubwira bati dore turi abagaragu bawe. Yozefu arababwira ati mwitinya mbese ni bukimbo cy'Imana ku bwanyu mwari mushatse kungirira nabi ariko Imana iyo yashakaga kubizanisha ibyiza kugira ngo isohoze ibi biriho none ikize abantu benshi urupfu. None mwe gutinya nzajya mbagaburirana n'abana banyu bato arabahumuriza ababwira neza. Yozefu aturana muri Egiputa n'umuryango wa se. Yozefu arama imyaka 110. Yozefu abona abuzukuru ba Efurayimu n'abana ba Makiri mwene Manase bavukiye ku mavi ya Yozefu. Yozefu abwira bene se ati ngiye gupfa ariko Imana ntizabura kubagenderera ikabakura muri iki gihugu ikabajyana mu gihugu yarahiriye Aburahamu na Isaka na Yakobo ko izaba. Yozefu arahiza abana ba Isiraheli ati Imana ntizabura kubagenderera namwe muzajyana amagufwa yanjye muyakurino. Nuko Yozefu apfaramye imyaka 110 baramwosa bamushyirira muri Egiputa mu isanduku yo guhambamo.